Birababaje kuba witiranya kwishima no gusinda. It was just fun day and we had fun rwose. Ahubwo twese twamenye gahunda ya tunywe lace. Aya ngaya ni amagambo ya Miss Muheto Nshuti Divine. Uyu nguyu rero akaba yarabaye Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka wa 2022. Aya magambo rero Muheto Divine akaba yatangaje nyuma y'amashusho akomeje gutrendinga cyane hano mu Rwanda. Abantu benshi bagiye bagaruka bavuga yuko uyu mu Miss yari yasinze. So kuri inshuro rero akaba yahaye igisubizo abantu baheruka kumushinja gusindira mu bukwe bw'inshuti ye magara. N'ubukwe bwabaye mu mpera z'icyumweru gishize. Ubukwe rero bukaba bwaravugishije abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga bitewe n'amasura yababwitabiriwe n'amasura y'abakobwa benshi cyane bagaragaye muri Miss Rwanda 2023. Ubukwe rero bwari ubw'umukobwa witwa Sebihogo Kaze Neza Merci. Uyu nguyu abantu benshi baramuzi, nanjye ndamuzi. Ni uyu mukobwa witwa Sebihogo ni namushiki wa Sebihogo Cole. Uyu Sebihogo Cole ni yahoze ari boyfriend wa Miss Vanessa. Ndakeka baratandukanye mu minsi yashize. So bwari ubukwe bwiza rero bwabaye mu cyumweru cyashize. Nyuma y'amashusho yasakaye ku mbuga nkoranyambaga agaragaramo Miss Muheto Divine yishimiye ibi birori, hari abatangiye kuyahuza n'ubusinzi bavuga ko uyu mukobwa yari yasomye cyane kuri Kamanyinya. Ati rwose bitewe n'uburyo yagaragaraga mu mashusho ndetse namwe mu mafoto yagiye afatwa, ati bigaragara yuko Miss wacu yari yasomye ku kantu. Nyuma y'amashusho rero yasakaye ku mbuga nkoranyambaga agaragaza Miss Muheto Divine yishimiye ibi birori. Uyu mukobwa w'imyaka 20 nawe yahise anyarukira kuri Twitter ye, then asubiza abamushinja ubusinzi, ababwira ko bamwibeshyeho cyane, then bakabyitiranya n'ubusinzi. Muheto Divine akoresheje Twitter ye ati: Birababaje kuba witiranya kwishima no gusinda. Ati wari umunsi w'ibyishimo kandi twarishimye rwose. Ati ahubwo twese twamenye gahunda ya tunywe lace cyangwa tunywe gake. Ayo ngayo ni amagambo nyine uyu mukobwa yaje kuba acisha kuri Twitter yiwe, abwira nyine abantu bose bamaze iminsi bavuga yuko cyangwa se bamwibasira bamusereza yuko yanyweye inzoga nyinshi cyane mu gihe yari ari mu bukwe bwa Sebihogo. Kelly ya Luzinda na ufite ikamba rya Miss Photogenic nawe yaje kuba akoresha imbuga nkoranyambaga ze agaragaza yuko ashyigikiye cyane Miss Muheto Divine. Avuga ko muri ubu bukwe nta nzoga zigeze zihabwa abari babufitemo inshingano, cyane cyane abambariye umugeni, kandi no muri abo ngabo Muheto Divine yari abarimo. Ati rero nta kuntu rwose umukobwa wacu yari no kubona time yo kunywa kuri kabia. Ati yo time se yari kuyikurahe? Nasema tu. Yagize ati na nzoga zatangwaga kubambariye umugeni, jya ubanza gushaka amakuru mbere yo kuvuga ibintu udashobora kwerekana, wiyubashye. Arimo arabwira ba bandi nyine baje kuba bagenda bapostinga amafoto ndetse na video za Miss Nshuti Muheto Divine bavuga yuko yari yasinze. Ubu bukwe rero Miss Muheto yari yitabiriye n'ubwa Sebihogo Kaze Neza Merci wari mu bahataniraga ikamba rya Miss Rwanda muri 2022, akaba n'igisonga cya mbere cya Miss wa kaminuza ya UTB mu mwaka wa 2016. Uyu nguyu rero akaba yarushinze n'umusore witwa Rukundo Mwota LZ. Ubu bukwe rero bukaba bwaritabiriwe n'abantu benshi mu nkumi zari zihatanye mu ikamba rya Miss Rwanda nk'uko nabikubwiye mu kanya. So ubu bukwe rero bukaba bwarabereye mu karere ka Rubavu ku itariki 16 Nyakanga muri uyu mwaka wa 2023 ku kigo cya kiri hariya muri Gisenyi, ahoze yitwa muri Saint Fidel.
Miss Muheto rero wari wahawe inshingano muri ubu bukwe yaraherekejwe n'abarimo Keza Maurita wabaye igisonga cya mbere ndetse na Kayumba Darina wabaye igisonga cya kabiri na Sarah Amanda Uwimana Jeanette wegukanye ikamba rya Miss Innovation ndetse n'abandi benshi cyane. Aba bose rero bari bitabiriye ubukwe bwa Sebihogo. Ubukwe bwaje kuba buvugisha abantu benshi kubera no mukobwa bivugwa yuko yari yasinze nkuko Benadamu bagiye babigarukaho ku mbuga nkoranyambaga mu mihanda ndetse n'andi henshi cyane. So abantu rero nyuma yaho atangaje yuko atari yasinze Miss Muheto abantu bahise bavuga cyane bavuga bati ubundi se kunywa inzoga hari icyakirimo, abandi nabo bati nakuntu wakwemeza yuko wari wazinyweye, ati n'ubundi abari b'u Rwanda musigaye mugasoma kurusha abagabo. Witwa Robert Patrick ati Gusinda ni tombolasha, ati niwe ati ni ati nyine wowe nubwo ubihaka nari kubundi Gusinda na kibazo kirimo. Mu gihe uwitwa Umurisa ati byishimo ni bitangwa n'inzoga gusa, etere umuntu arishima akizihirwa ati kandi atanywa inzoga, ati nge nabonaga yiziwe rwose anejejwe n'ibirori yararimo. Uyu nguyu we akurikije amashusho nyine yabonye ya Miss Muheto ati yabonaga rwose atari inzoga yanywe ahubwo ari ukwishimira ubukwe bwa Kazeneza. Mugihe witwa Sankara ati buriya ni ukwishima abantu ni bakaje bajya mu bitabareba, ati wasinda kuri ririya zuba ringana kuriya, ati umukobwa wacu mumuhe amahoro aracyari muto ku myaka ye 20. Abangaba ni abantu nyine bari kugenda bagaragaza yuko bashyigikiye Miss Muheto nshuti Divine. Witwa Hadus kabiri ati ibyo ni ibihuhasha muturekere Miss wacu ntabwo yasinda. Witwa Dani ati true friends ashatse kuvuga baba Miss bandi bahise babyukira kuri Twitter bavuga yuko Miss Muheto atigeze asinda murari amashusho yagiye hanze. Mugihe witwa Kalisa atese ubundi abakobwa bishyigiye kubera iki musigaye mwarihaye ibintu byo kunywa inzoga cyane, ati nk'uyu mukobwa video zinarazibonye yari yasinze. Kalisa we yamaze gushimangira yuko Muheto Divine yari yafashe kuri kamanyinya, mu gihe nyirubwite we yaje kuba ahakana ano makuru. So nimwe muri story iri trend right now mu mihanda igitandukanye mu bitangazamakuru byinshi cyane bya hano mu Rwanda. Comment yawe ni iyihe? Twandikiraho ngaho munsi. Iyi ni Big Town TV. Kora like, comment, subscribe, then tujye tujyana umunsi ku munsi hano kuri Big Town TV. Nitwa Abu Wiz. Big Time.